Turongera turabasuhuje cyane. Iyi ni Nzuri Business Group Limited, turabakunda cyane cyane. Turaje tubagezeho byinshi cyane bigiye bitandukanye, aho turi bunababwire kuri Finest View Park, business ya mbere rwose yafunguwe hano ku Irebero. Nk'uko mubimenyereye rero, ni twebwe kampani ya mbere hano muri uyu mujyi wa Kigali, muri iki gihugu cy'u Rwanda, tubagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa, ikodeshwa, ndetse tukamanaginga imitungo yanyu nyine itimukanwa, tukabashakira abakiriya mu gihe kigezweho cyangwa se abakiriya mu buryo bugezweho, kandi bagahora mu nzu zanyu ndetse bakanabishyura mwebwe mutigeze muvunika. Iyi ngiyi rero ni Nzuri, tukaba kandi tugiye kubereka inzu nziza cyane. Ni inzu nziza cyane nshyashya yubakishije amatafari ahiye yose yose yose, iri ku isoko igurishwa. Nk'uko muri kubibona ko iyi nzu ikiri nshyashya, nayo ikimenyimenyi na jardin murabibona yuko zitari zafata, ariko kandi iri muri parking cyangwa se, sorry, ifite parking nini cyane kuko iri no mu kibanza kinini ugereranyije n'ibi bisanzwe bagenda bakata. Hanyuma kandi ikaba ifite ibyumba bine, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger ndetse na cuisine. Icyumba kinini kandi kikaba gifite urwambaro cyangwa se ibyo twita dressing room. Si ibyo gusa rero, kubera yuko iyi nzu ifite n'ama annexe, ifite ama annexe, ikigega cy'amazi hanze, toilette hanze, douche na toilette hanze, ikikoni cyo hanze na stock yacyo n'icyo mu nzu gishobora kwifashishwa, ndetse noneho kandi ikanagira n'ibindi byinshi cyane, ibindi byinshi cyane. Ikaba inubakishije amatafari ahiye yose yose yose, ikanagira n'inzu yo hanze ishobora kuryamwamwo n'uwo ari we wese. Inzu rero yose yubakishije itafari rihiye, clôture ni uko, ibintu byose byose. Akarusho kayo, ikaba iri muri karitsiye nziza cyane ijyanye n'igihe ugereranyije rwose. Iyi nzu iri Kicukiro, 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 mu Kagarama. Ariko iyo mvuze Kicukiro mu Kagarama, abantu bumva imfiyo za Muyange no hino yaho, ariko noneho na hariya akarere ka Kicukiro kubatse ubwako ni muri Kagarama. Niyo mpamvu rero iyi nzu iri haruguru gato cyane y'akarere ka Kicukiro, mu kuboko kw'ibumoso kuri Sports View, ugakatira munsi ya Sports View direct rwose, ukinjira umanuka ibumoso ukata iburyo, inzu urahita uyibona y'abageni nyine. Ntawe birumvikana ukuntu iba imeze, ni inzu y'abageni, ni inzu mbese. Impamvu mvuga ngo ni inzu y'abageni ni uko ari inzu nyine y'icyerekezo, imeze neza, yujuje ibintu byose ku buryo ushobora kuyikoreramo n'ubukwe. Ni inzu nshyashya rero iri mu kibanza gifite metero kare 400, hanyuma igiciro cyayo akaba ari miliyoni 75 z'amanyarwanda, ariko ziri négociable. Ni nako rero ushobora guhamagara kuri nimero zacu ubaye washimye iyi nzu, arizo 0788486797, cyangwa se ukaduhamagara kuri 0781330123. Iki ni igikoni cyayo cyo mu nzu, urabona yuko ari inzu rwose igezweho ijyanye n'igihe. Reka rero tubibutse gukanda subscribe. Kanda subscribe wowe utari wabikora, kanda subscribe kugira ngo ujye ubona imari zose tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu rwose, kugira ngo mubashe gutura no gutunganirwa, mugubwe neza cyane, neza cyane. Iyi mari rero ni imari ya Byungura rwose, hariya ku karere ibintu biba bimeze neza cyane. Ariko kandi nababwiye yuko hari ahantu honyine rukumbi ushobora kujya ukaruhuka mu mutwe wawe, ukagabanya stress, nta handi, ni muri Finest View. Finest View Park ni hariya ku Irebero, inyuma y'igipangu cyo kwa Rujugiro, ukatira ku cyapa 583, ahantu uzasanga jardin isumba izindi zose, ukahasanga ama chambre meza cyane n'ama appartement. Ariko kandi uretse n'ibyo, ikaba hari spécialité muri cuisine iri mu rwego rwo hejuru. Ntabwo rero twavuga byinshi, twavuga byinshi, ariko inzu murabibona ko ari imari, ni imari ikiri nshyashya, ntawe urayibamo, ishaka miliyoni 75, ariko négociable, bivuze ngo ziraganirwaho cyane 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 cyane. Ni nayo mpamvu rero tubashimiye cyane kubera yuko muri ab'agaciro. Ariko kandi tubibutsa yuko Nzuri Business Group Limited tugenda tubaha serivisi nyinshi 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 cyane. zigiye zitandukanye. Uretse gusa kuba twabahuza abagura n'abagurisha, hari izindi serivisi zijyanye nko kumanaginga iyi mitungo yanyu itimukanwa muba mushoramo amafaranga yanyu, tukayimanaginga hanyuma ikajya ibyara umusaruro kandi ku gihe. Si ibyo gusa rero rwose, kubera yuko iyi Nzuri ishobora no kububakira, dushobora no kububakira inzu zijyanye n'igihe. Turabakunda cyane rero, iwacu muri Nzuri umukiriya ni umwami. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Waba ufite byinshi wibaza ku bijyanye n'imitungo itimukanwa? Sanga ibisobanuro byimbitse mu kiganiro Gira Icumbi hamwe na Nzuri Business Group Limited kuri 93.1 Fine FM. Nzuri Business Group Limited ni inzobere zigucungira imitungo itimukanwa, zigahuza abayigura n'abayigurisha n'izindi serivisi nyinshi zijyanye nayo, nko gukora ibishushanyo by'amazu ndetse no kuyubaka. Gira Icumbi hamwe na Florent, Clement na Dixon, live kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu hagati ya saa 2 na saa 3 za mu gitondo kuri 93.1 Fine FM na YouTube channel Nzuri Market. Sanga andi makuru kuri w3.nzuri.rw.